Vugisha uwo muganga umume. Vugisha uwo muganga. Vugisha uwo muganga. Aha, niwe muri kuvugana? Yes, hello. Inzoka yumiriye ku muntu na moto, ndetse na moto. Ibi ni ibiki? Ameze kuriya, dore uburyo yabaye rwose. Muganga niwe wari wagize ute, wari wambwiye ko biriya bintu mbikore nk'uburyo nabikoze, kandi nabikoze byagenze neza nk'uburyo yari yabintegetse. Ese wowe wamubwiye kujya moto bahita bamuteza inzoka kuriya? Namubwiye ngo Yes, reka nizere ko umeze neza aho dukurikirana umunsi ku munsi. Wakoze subscribe, nugushimiye cyane. Aho utarayikora, ni umwanya kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Bari mu bice bigiye bitandukanye, murabizi ni bucece mu gace mwami byashuwe ni ikibazo nk'uko bisanzwe bakurikirana hirya no hino. Hari inkuru rero, umuntu wampamagaye ambwira ko agiye kudusangiza inkuru, nk'uko muri kureba ku mashusho yacu turimo tugenda turi kwerekezayo. Iyo nkuru ngo agiye kudusangiza, yanyuraga ambwira ko santere si iyi ngiyi ibura, reba hari abantu benshi, ambwira ko hari inkuru agiye kudusangiza ubu muri aka kanya. Rero sindamenya hera nze mbaza abantu, we mbaza abantu aha ngaha ukuntu bimeze. None se ahantu ngo habaye inkuru idasanzwe aha ngaha ni hehe? Dore ni hano hirya hari umugabo bafashe wibye moto, amuteza injuga. Ngwino mpakwereke. Bamuteze inzoka. Reka ze tujyane, reka ave mu modoka, ni hafi aha. Ni hafi, ni hafi. Kamerama, twiruke udasanga bigize ye, ni hafi. Ni hafi. Reka tugende turebe uko bimeze. Ye. Tugereyo. None se Yego. Ubujura busanzwe aha ngaha ra? Ubujura Burasanzwe. Eh? Basanzwe rwose, ahubwo uwo muganga wenda wabidufashijemo kw'izo nzoka. Umva, turamushaka. Gatoya mbaze, Turamushaka rwose, yego. Ni hano, dore nguwo. Ni hariya? Niho, dore. None se reka nkubaze. Yego. Ngo mwabimenye ryari se? Mwabimenye ryari? Wabimenye moto yari yarabuze. Twe twagiye, umuntu bamuteje inzoka bwoko kira. Iza hano mu rutoki? Iza mu rutoki, dore ngaho, dore ni hari. Utuye hano hafi? Ntuye hano hafi ahubwo. Aha, kameramani afashe fashe neza. Musa, bimeze bite? Bimeze neza. None se biriya ni ibiki, man? Hano ni ibintu byabaye by'ibitangaza rwose. Nanjye bari banyibye, nari maze igihe kirekire ndafite moto, barayijyanye, narayiparitse bahita barayijyana. Noneho nagiye kumva kuko hari umuganga nanagiyeho, arambwira ibyo ngomba gukora, amaze kubikora arambwira ngo genda ujye ahantu runaka. Nahageze nsanga inzoka ziri kuriya mugabo, zamwizingiye mu ijosi. Ameze kuri? Ameze kuriya, dore uburyo yabaye rwose. Muganga niwe wari wagize ute, wari wambwiye ko biriya bintu mbikore nk'uburyo nabikoze, kandi nabikoze byagenze neza nk'uburyo yari yabintegetse. Ese wowe wamubwiye kujya moto bahita bamuteza inzoka kuriya? Namubwiye ngo amafaranga 110,000 ndayamwohereza kuri telefone. Amaze kuyashyira kuri telefone arambwira ngo uzagende ufate ubutaka ubushyire ahantu runaka, namara kuhagera uzampamagare, numara kuhagera uzampamagare. Genda afata bwa butaka mushyiraho, ngo genda hahandi washyize bwa butaka. Yambaye kwaguye. Ngo genda hahandi washyize bwa butaka. Yamwizingiyeho nda. Yewe, nta kibazo. Kuva hano abantu bavuze ko kuva mu gitondo yari ari ahangaha. Yari ari ahangaha. Yeah. Yari ari aha rwose. Kameramani agira hino. Inzoka ziri hose. Yahageze mu gitondo. Yahageze mu gitondo, dore yahiriwe none, dore zamukubise hasi. Ubu bujura rwose, ariko uyu muganga natwe tugiye Moto yanjye rwose, iriya ni moto yanjye, nk'uburyo yabintegetse niko byabaye, ni moto yanjye, yenda kumva. Ni moto yawe? Ni moto Wari yanjye umaze igihe rwose. kingana iki warayibuze se? Iyi moto yari ataramara amezi 6 rwose. Niyo wari uyibuze? Niho nari nyibuze. Oya, nayiguze nari nyimaranye amezi 6 nyiguze. Noneho nari nyimaranye ukwezi Yampaye nka data do ukwezi kumwe kuri konyine. mujyamo, irimo iramujyamo. Ubwo mwaturangira. Okay, tutate uwo muganga wabikoze biraza kugenda bite? Uwo muganga yabikoze. Yesu we, kamera hano niko uwo muganga biragenda bite kugira ngo bimuveho? Muganga yari yambwiye ngo nimara gushyira yantegetse ibintu ndi bukore, nkimara kumuha amafaranga 110,000, arambwira ngo mfate ubutaka mbushyire ahantu ya moto yanyuze iri kugenda. Ndabushyiraho, arambwira ngo uwo muntu namara kugeraho nimukubite, singira ikintu mukoraho, ahubwo hita nyirute nihutira kumuhamagara. Ubwo rero kugira ngo miveho, ni muganga twagira ute, twahamagara akareba icyo yagize ute yadufasha. Okay, muhamagare turaha tumenye ibyo ari byo kugira dusobanukirwe. Muhamagare mubwire ntayerekane. Yego. Ntayerekane. Muhamagare turebe tumenye ibyo ari byo, umuntu amuvugije twumve. Abaturage bahuriye ngo nawe ni igikenya iki? Nese ubu wowe niki bigusigiye? Hoya, ikintu binsigiye ni uko ngewe abajura dushaka kubaca muri iki gihugu, kuko umuntu niba uguze moto yawe ugasanga umuntu arayifashe, arayibye, arayijyanye, ni ikibazo gikomeye cyane. Urumva ni ikibazo gikomeye rwose. Yego. Shamana yanjye, ariko byari bisanzwe mu bamotari cyangwa ni uko? Byari bisanzwe. Muvugisha umwe, vugisha uwo muganga umume. Vugisha uwo muganga. Vugisha uwo muganga. Aha, niwe muri kuvugana? Yes, hello. Ni wa mumotari. Ya bindi wambwiye. Umwe wari wibye moto. Wa wundi wakoresha amafaranga 110,000 mu gitondo. Umwe wari waje 110,000, nkamubwira ngo agende mu isantere y'aho bamwibiye moto, umujura aba yayihagaruye. Yego, ni ngewe uwo nguwo. Uwo mujura namwoherereje inzoka ebyiri. Yahageze, mwamubonye? Yahageze rwose, ndimo ndabona nirimbira irahari rwose, umuntu inzoka ziri kumuniga zigiye kumwica, n'imisaraba irahari. Njyewe nari nakubwiye ko ngomba kumwohereza ahantu. Yego muga. Hanyuma rero ugiye koherezayo amafaranga yandi wari wasigayemo. Urayohereza kuri iyo nimero yanjye. N'iyi ngiyi. Iyo nimero ukeneye niyo wampamagaraho. N'abanyamakuru bari bahageze rwose, abanyamakuru buzuye aha ngaha, bari baje n'abaturage bose bashungereye. Vuga. Mumpereze. Ibi bintu bibereye aha ngaha, inzoka yumiriye ku muntu na moto, ndetse na moto, ibi ni ibiki? Njyewe ni ukuvuga ngo umuntu yaba yibye, yaba njyewe mfite umuntu dufitanye ikibazo, ari uguhana ndahana, ubereye nabi abantu bose njyewe ndabafasha. Waba utabyara, waba ubyara, ukagira ikibazo urampamagara, yaba ari n'uwakwibye, yaba uri muri Amerika, waba uri mu Rwanda, aho waba uri hose. Rino rise kuko ndeba hari n'umusaraba uruhande rwe. Ni ahantu ngewe inzoka zaturutse, aho hantu bashyinguwe. Ngewe ngira uko nkorana n'amahembe n'urushiko. Cyangwa ni cyane ibidayimoni muga. Iyo umpamagaye ukambwira ikibazo, ngenda gufasha ikibazo icyo ari cyo cyose, uhita umpamagara nkagufasha. Muga, cyangwa ni ibidayimoni byaturutse hariya mu ntuzi hari Ni umusaraba. ukuvuga ngo twe dufite uko dukorana n'imandwa zacu. Uranyumva neza? Eh. Ahubwo mufate ibishara by'amakoma. Ibishara by'amakoma. Mujugunye kuwo muntu, izo nzoka ziramuvaho. Ye kugira uyikubita cyangwa ngo mumukubite kuva mubonye moto yanyu, nyiri moto ahita ayisunika ayimuvana impande, ye guhita ayigendaho, ayisunika ayimuvana impande. Mbe ndetse kuyigendaho. Wowe uyisunika uyivane ku ruhande, Bajya byibuze kumukubita igende ibishara. wagize iminota 10. Sawa, reka mbikore, reka nze. Reka nze. Mukupe ibindi bagiye gukubita amashara. Yisoreje aha ngaha, biriya bintu ni toka sitari mu izina rya Yesu n'ibinkurikire we kamera twigendere.